ya genocide abanyarwanda abaturage abadukoreye genocide twabanaga neza rwose genocide urebye ni ibintu byateguwe na leta babicengezamo abaturage cyo nyine cyamwishe nari nkirimo rwose ubundi umwe mu bagize uruhare mwamwishe intwarimo wacu yaranyigishije yayigishije abankuriye haje igitero cyaje ninjoro kiyobowe n'umugabo witwaga Senge ari mu Faransa ica data yitwaga Gashagaza Gerard yari umwarimu ariko yari mu kiruhuko cy'izabukuru yari pension ariko noneho inzira y'ubwiyunge ya mbere na mbere ifite abana bacu inzira ndende kuri njye mba mbona itazagira n'iherezo njye mba mbona turimo dusaza ariko abana bacu mbona naho twasaza bazaba basigaye mu nzira nziza